babonaza kamera bakuzura umwuka kamera ko atari umwuka w'Imana kamera ubwo ni umwuka w'ubeshye kugira ngo abantu babemeye ngo abone ibyo bita ama views ugasanga umuntu ari gutanga ubuhamya butigeze bumubaho ugasanga umuntu ari kuvuga ibintu kugira ngo abantu bavuge ati uriya mukozi w'Imana umeze gutya uriya mukozi w'Imana arakomeye reka tuzajye kumusura ibinyamakuru bitangazamakuru byinshi bijye kumureba kubera yuko nafite utuntu two kuryoshya mu kanwa kiwe ariko mu by'ukuri atari byo bitarabaye rero kintu nabwiye abanyamasengesho abahanura ni mu buhanura ibyo mubwiwe n'Imana mureke kubeshyera Imana tuba tuhagiye kugira ngo tugire ibyo tuyisana ibyo tuvugana kuko iri mu butayu ni iri no mu rugo niyo iri mu nsengero no mu byumba ahubwo umuntu bitewe ndana n'icyifuzo uburemere afite uko kimeze ari giye muravuga ati reka nzamuke ndumva nahandi naturiza ari mu butayu uko umunyamasengesho kuri nahantu atabarezo kuko rezo iraho ngo mu butayu ni wawe burya yahaba ntimwoko n'umusengero yahaba biterwa ahubwo n'umutima uwo muntu ugiye gusenga abantu usanga bari mu misozi bari mu butayu bari hirya no hino iho basenze nibahaboneka njewe kuri njewe nk'umukozi w'Imana birambifata nk'ubuyobe bifata nk'ubuyobe kuko nabwo wajya gucana umuriri w'abandi kandi wanyuseze uri kuzima usanga abantu kwitorera iwabo nibahanura nibavuga ngo Imana irambiye mbonye ibingibi ariko wagera iwabandi ugasanga mu rindi toro bagiye bari guhanura bari kubwira umwuka w'Imana utinyi wanyu wagera handi ugakora je nabwo mbifata ko umwuka w'Imana uwo mufata ko ari umwuka w'ubuyobe kuko iwanyu iyo uzi ko Imana ari kuvugira muri wewe bashobora no kukwe mu mwanya ariko icy'Imana hasigara abahanuzi b'inyuma kandi na Bibiliya arabivuze ariko nabo kuri barahari kandi bahanura ibintu bigasohora kuko ibintu tuvuga biba bifite igihamya bifite ibihamya abo bahanuzi barahari yego barahari bahanura ukuri ibyo bavuze bikaba kandi kindi wambajije Imana ifite ubushobozi kwangu Imana ngo ni gute yatuma umuntu ku muntu ukomeye imbere y'Imana ukomeye ni Yesu wenyine ni Yesu wenyine abandi bose Imana ifite ubushobozi bwo kuba yanyura mu wishaka yakoresha ukomeye ikamwinyurira ubwayo ariko ishobora no gukoresha n'uworoheje nawe akajyana ubutumwa akabugeza ku ukomeye kuko Imana ikora uko ishaka kongiye gushimira abakunzi bacu b'Urumuri TV Imana iba umugisha turabakunda cyane kandi turabishimira kubera ko mubana natwe harabajye batwandikira harabajye baduha ibitekerezo harabajye baduha inyunganizi runaka zo kugira ngo dukomeze gukora umurimo w'Imana kuri kamera y'Urumuri TV n'ubundi turi kumwe n'umukozi w'Imana Murenzi Eric uraho neza muraho witeka nabishimira atahanuye hari haciye iminsi tutabonana ariko turabizi yuko ukunda umurimo w'Imana uri umunyamasengesho mu buryo butandukanye kandi nyine no kuri ka kantu bakuziho urakazi urakaza kantu uzwiho Urakazi ni akantu kajyanye no kubyinira Imana kubyinira Imana ni ikintu uzwiho cyane iyo korari Salemu korari Salemu yo muri ADP Mbugangari niyo Murenzi Eric aririmbamo ariko iyo basohotse n'umuntu utaraka akabyina akaririmba no mu ndirimbo za Salemu bakunamo cyane rero turonge turagushimiye yuko ubanye natwe murakoze cyane natekereje ndavuga ngo ese umukozi w'Imana tuganire kuki ese iyo urebye muri iyi minsi aho igeze ubona ndakubaza ku kijyanye n'abanyamasengesho usanzwe usenga ubona abanyamasengesho muri iki gihe bimeze gute ubwo babwiye abantu ngo ntimwongere kujya mu butayu
abwira abantu ngo ntimwongere kujya gusenga nijoro wenda ku mpamvu z'umutekano w'igihugu cyangwa se kubera izindi mpamvu cyangwa se akajagari ka bamwe mu bijyanye no gusenga ariko ubona umunyamasengesho gute muri iyi minsi reka tumwakire murenzi Eric murakoze Imana ibaho umugisha gusenga nabwo yashana n'uwabica ngo bishoboke bashobora kukubwira ati nujye mu butayu kubera yuko n'ubuyobozi afite impamvu yabujije kuko burya biravuga ngo twumvire abatuyobora nk'abazatubazwa rero turi mu gihugu kandi igihugu gifite amabwiriza n'amategeko bashobora kukubwira ati nujye gusengera mu butayu ko gusenga byo nibishira burya no mu rugo umuntu yasenga cyangombwa buryo tugiye mu butayu siho Imana ibiri ahubwo tuba tuhagiye kugira ngo tugire ibyo tuyisana ibyo tuvugana kuko iri mu butayu ni iri no mu rugo niyo iri mu nsengero no mu byumba ahubwo umuntu bitewe ndana n'icyifuzo uburemere afite uko kimeze ari giye muravuga ati reka nzamuke ndumva nahandi naturiza ari mu butayu ariko gusengaho umuntu ahari hose agomba gusenga ariko njya numva ngo hari ahantu abarezo ngo hari ahantu abarezo ku buryo ngo iyo rezo ugezeyo bitangira gukurura oya nabwo mbyemera koko murabizi wenda ari igihe ikintu tuzi ahantu wenda ushobora kugera n'upfe kubona rezo ni nk'imirongo ya Tigo za MTN arahugera byo rwose wenda rezo ikabura ariko ku munyamasengesho kuri n'ahantu hataba rezo kuko rezo iri aho ngo mu butayu ni wawe burya yahaba ntimwo ko n'umusengero yahaba biterwa ahubwo n'umutima w'uwo muntu ugiye gusenga biterwa n'umuntu ugiye gusenga hari abantu badafashwa basengeye iwabo mu rugo cyangwa basengeye mu nsengero abo bantu ntabwo akenshi no ku nsengero babarizwamo ntago bahaboneka ibyo bintu siko bibaho cyangwa se wowe ubivugaho iki ndabizi ko bibaho kandi nkuko nakubwiye natwe mu butayu tujyayo tujyayo koko tujya tunasura tukaba uburyo Yesu nawe yirwaga ari kubwizegije ko ngo byajyane umugobo bakiherera mu gitondo akazamuka umusozi ariko no kuvuga ngo mu by'ukuri abo bantu bo kwango basenga cyangwa se wende yo bari wabo nibafashwa n'iki ntabwo mu by'ukuri biba ari byo ahubwo umuntu wese abakwiye kwishakamo ibihe byiza gusenga no kubanza kubyiyumvamo gusenga no kubyiyumvamo no kubyiyumvamo n'abadukurikiye hari ababizi neza yuko hari abantu batemera yuko hari impano abantu bakura mu masengesho ese wowe nk'umunyamasengesho hari ibintu bijya bituma hari ibintu bijya byungukirwa n'umuntu usenga akagira ibindi bintu agenda yunguka mu buzima bwe bwa buri munsi murakoze Imana ibaho umugisha mbere yuko ndavuga kuri iki ngiki cyo umuntu wasenze se ari uburyo abona inyungu zo gusenga kucyo warubajije mbere nari mvuzeho warubaje atari abantu usanga bari mu misozi bari mu butayu bari hirya no hino iho basenze nibahaboneka njyewe kuri njyewe nk'umukozi w'Imana birambifata nk'ubuyobe kuko ntabwo wajya gucana umuriro w'abandi kandi wanyu usize uri kuzima ahubwo ugomba kubanza ugasenga iwanyu nimba ari ukujya mu ivugabutumwa akaba ari igihe cyo kujya mu ivugabutumwa ariko akaba ari igihe cyo kuboneka ku ariko ikibazo gihari hari abantu bajya gusenga ahandi bakabaha umwanya wo kwigisha ariko iwabo barabubimye none se abo bantu nyine niba ahandi bafashwa bakanabakira ntibajyeyo urakoze cyane cyangwa ntuzi ko bibaho bibaho abantu benshi bitwaza ibyo ariko ubundi gukorera Imana iyo uca bugufura senga Imana ika kugaragaza se wigaragaza kuko iyo ushaka kujya kwigaragaza mu bantu ushobora no kuvuga iby'Imana itakubwiye kuko urugero
ari gihe umuntu yasabye umwanya ntabwo yabura umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana kuko dore impamvu ituma mbivuga usanga abantu ku itorero iwabo nibahanura nibavuga ngo Imana irambwiye mbonye ibingibi ariko wagera iwa bandi ugasanga mu rindi toro bagiye bari guhanura bari kubwira umwuka w'Imana utinyi wanyu wagera handi ugakora nge nabwo mbifata ko umwuka w'Imana uwo mufata ko ari umwuka w'ubuyobe kuko iwanyu iyo uzi ku Imana ari kuvugira muri wewe bashobora no kukwe mu mwanya ariko icy'Imana namushobora gutangira icy'Imana ishaka ko gitambuka message yageneye abantu bayo nabwo bishoboka noneho abo ngabo tubareke turebe hari abantu batemera yuko batemera tubanze tujye kuri icyo kivuga ngo ese hari impano cyangwa hari amahirwe umuntu usenga buri munsi ashobora kungukira mu masengesho ndakubaza nk'umunyamasengesho ntabwo ndi kukubaza nk'umuntu wo mu wizi bya bibiri uba mu bindi ndakubaza nk'umuntu ukunda gusenga ujya mu by'amasengesho murakoze cyane gusenga n'ubuzima kwe gusenga n'imibereho amen kubera yuko werekera kose ure mu itangiriro ukayobyeshu we dusomye ijambo ry'Imana dusanga nabatubanjije bagiye basenga kandi babiha gaciro babiha n'umwanya munini rero harimo inyungu nyinshi ziboneka mu gusenga icyambere iyo twasenze neza Imana iturindira igihugu icya kabiri iyo twasenze hakaboneka abantu basenga by'ukuri ndetse bakagerageza no kubwira no guhugura Imana itanga abakizwa benshi bakava mu byaha iyo twasenze Imana ikiza uburwayi ari nk'indwara abantu bajya kwa muganga zikananirana ari n'abajya mu bihugu byo hanze kuvurizwaho bikananirana ariko baza bayobotse inzira yo gusenga abantu bakabasengera bagakira si umwe si babiri ibyo ni ibintu twagiye tubonesha amaso yacu uvuze ku mumaro wo gusenga uvuze nibyo wagiye ubona nk'umunyamasengesho uvuze n'imbaraga z'Imana wagiye ubona zikiza abantu hari indi nyungu hari ibintu twa nari mvuzeho bijyanye n'impano zibonekera mu gusenga hari ikizo waba waragiye ubona cyangwa se hari ibyo wagiye ubona umuntu utari ufite nk'impano runaka ukabona arayigize biturutse ku gusenga murakoze cyane iyo umuntu asenze akagerageza gushaka Imana Imana iramwiyereka ari igihe umuntu ajya gusenga yajya gusenga wenda afite nko kuba ati Imana ndifuza nanjye kujya nerekwa kujya sendota kuganizwa nawe ndifuza impano y'ijambo umuntu ashobora kuba yarize azi bibiliya ariko adafite impano yo kuba yabwiriza abantu bibaho aka gasoma nyine akabwiriza abantu bakumve ne kwabwirije kwako ni runaka arabyiza yageze gute ariko noneho icyo gusenga bimara ku muntu ufite amahirwe yo kuba yarizo bibiliya ukagiko gusenga uvuga byende bize ko bigerekezwa n'umwuka we bikagira amavuta yego bikaza noneho uryumvisha kumva ko ari ijambo ryoshye ry'itsika mutima iyo ni impano yego ni impano yo wenda yo kugira ngo usi kwamavuta kuko mbyumva izindi mpano izindi mpano ituruka mu gusenga arimo impano zo gukiza uburwayi Imana umuntu asengera abarwayi bagakira nawo ni Imana karambika ibiganza bya Yesu cyane bagakira iyo nayitangwa ni Imana nibyo nibyo nukuri nukuri icya kabiri umuntu ashobora guhabwa ariko ijambo ry'Imana riranabivuga ngo muzarambika ngo nibimenyetso bizagendana nabizera yego ko bazarambika ibiganza ku barwe bagakira gusa si impano yo kwizera ahubwo buriya ni impano yo gukiza abantu cyangwa ni impano yo kwizera no kuvuga ngo no kwizana bwo bwawe ni Imana ibyo rero iyo bifatanyije bibyara ikintu gifite umumaro indi mpano nyine iyo umuntu yasenze abasha guhishurirwa akamenya iby'abandi batazi impano yihishurirwa yego niko kwerekwa ni ukwerekwa umuntu agahishurirwa akamenya iby'abandi batazi ako se buriya kuko abantu bamwe babishidikanyaho
umuntu arerekwa akerekwa ibyo runaka yakoze cyangwa hari n'igihe bajya kubatata kugira ngo bumve umuntu arabyerekwa ajya kumva akumva umugore yatonganye n'umugabo ukiruka ukamutanga ku rusenge ukamubwira ati watonganye n'umugabo cyangwa watonganye n'umugore abantu barerekwa ibyo ngibyo rwose bakabibona ariko hari nabandi bavuga ibintu bazi babishishu nabo bariho bavuga ibintu bazi nimba n'urugero nakubonyeho akantu kamwe naranjya nabana namaze kukuru amakuru mfite igihamya nkaza kandi bamwe bakitwaza ko ari imana ibabwiye abo nabo barahari ubwo se ntibahwanye n'abantu bahanura ubuhanuzi bw'ibyamaze gusohora yego bibiliya yaravuze ngo uzagabanya cyangwa kongera azagirwaho n'urubanza noneho reka tuvuge ku kintu kijyanye n'ubuhanuzi Imana ivugira ite mu bantu ikajya gutuma ku muntu ukomeye kandi hari kandi uwo muntu ukomeye yanamwinyuriraho ibyo bintu by'ubuhanuzi mu banyamasengesho si ubuyobe nabwo njyewe nemeranya n'abantu bavuga ko ari ubuyobe kuko erekera kose abahanuzi bariho bitwaga ba bamenya tuzi ba Samweli tuzi ba Eliya ariko nabo muri bibiliya Yego ariko Samweli ba Eliya ba abo bose nabo muri bibiliya ari nabandi tuzi banditse bahanura kandi bahanuye ibyo kuri bikagenda bisohora bande abanye babanyamasengesho bari muri iki gihugu harabuzi se wende baba baraguhanura wenda ntutubwira amazina tubwira ati hari umuntu nzi hanura kerekwa rwose ibyo bintu bikaba ibyo bintu bibaho barahari barahari rwose wenda hirya ya kamera wenda uraza kubimbwira ariko akushatse wana bivuga barahari niba bahari barahari n'abavugira bamenye barahari abahanuza cyangwa uratinya yuko bazajya kubahanuza oya suku bahanuzaho ubundi se guhanura niki oya barahari tuvuze ijambo ry'Imana tuvuze bwa buhanuzi buza umuntu akavuga ngo wenda akavuga ikimana igiye kuzakora mu byumweru bibiri bizaza kikaba nibwo buhanuzi ntabwo nshatse kuvuga bya bindi byo gusoma ijambo ry'Imana yego abo bahanuzi bako ndabizi ko ijambo ry'Imana ryo nubuhanuzi bwo butavangiye buhanuzi butavangiye bwa muri bibiri ariko se noneho ubuhanuzi buza ku muntu akabuhanura dushobora kwizera ko hari abantu babufite hari abantu benshi babishidikanyaho Impamvu abantu babisidikanyaho nuko mw'iki gihe ibintu sigaye byaricanze hasigara abahanuzi ibinyoma kae na bibira arabivuze ariko nabo kuri barahari kandi bahanura ibintu bigasohora kuko ibintu tuvuga biba bifite igihamya bifite ibihamya abo bahanuzi barahari yego barahari bahanura ukuri ibyo bavuze bikaba kandi kindi wambajije Imana ifite ubushobozi kwangu Imana ngo ni gute yatuma umuntu ku muntu ukomeye imbere y'Imana ukomeye ni Yesu wenyine ni Yesu wenyine abandi bose Imana ifite ubushobozi bwo kuba yanyura mu wishaka yakoresha ukomeye ikamwinyurira ubwayo ariko ishobora no gukoresha n'uworoheje nawe akajyana ubutumwa akabugeza ku ukomeye kuko Imana ikora uko ishaka nk'umunyamasengesho nge nagutumiye nk'umunyamasengesho tanga inama ku banyamasengesho bagenzi bawe muri iki gihe cyo gusenga bigaragara yuko abantu bavangwa basengaga n'abakera ngo mu bihe byashize ngo abantu bari bitwaraga gutya niki wabwira abanyamasengesho nka mwene wabo icyo nababwira cyambere nuko bakwiye gusenga kuko iminsi niyoroshye cya kabiri bakirinda kuvuga iby'Imana itababwiye kuko usanga mu iki gihe abantu benshi nk'urugero naguha bari kujya babona za kamera nk'uku nguku wenda mwadusuye babona za kamera bakuzura umwuka wa kamera ko atari umwuka w'Imana kamera ubwo n'umwuka w'ubeshye kugira ngo abantu babemengwa abone ibyo bita ama views
ugasanga umuntu ari gutanga ubuhamya butigeze bumubaho ugasanga umuntu ari kuvuga ibintu kugira ngo abantu bavuga ati uri mukozi w'Imana umeze gutya uri mukozi w'Imana arakomeye reka tuzaje kumusura ibinyamakuru bitangaza makuru byinshi bijye kumureba kubera yuko nafite utuntu two kuryoshya mu kanwa kiwe ariko mu byukuri atari byo bitarabaye rero kintu nabwa abanyamasengesho abahanura ni mu buhanura ibyo mubwiwe n'Imana mureke kubeshyera Imana noneho nababwiriza nabo babwirize ariko mu kubwiriza kwabo babwiriza ibintu babanje gusengera hanyuma abantu basenge nibamara gusenga n'ikintu numvishe ngo abantu ngo basenga ngo bikiriki ngo nabajwa nibaga oya dukwe gusenga tukanakora kubera yuko ni ngombwa nabiriya bivuga bakwiza kutagimimo kwa gupfuye ariko nagira inama abanyamasengesho kini cyo giye cyo gusenga kurenza igihe basenze ko turi kwinjira mu minsi y'ubuyobe iminsi satana yo gukora ku mugaragaro iminsi mibi abantu benshi bari kubona iminsi inzara iminsi bigeragezo y'ibyorezo y'impfu zitunguranye rero abanyamasengesho nibasenge kuko mamya yuko isengesho ry'umukiranutsi ribasha kugera imbema kandi Imana ikagira ibyihindura ariko iyo usenze ufite uburyarya ugasenga ubeshya nta kintu bimara rero nibaze dukizwe dusenge duhamagara Imana izatwumva rakoze cyane Murenzi Eric dushimire abakunzi b'Urumuri TV mwabanye natwe muri iki kiganiro ushobora kuba ufite igitekerezo inyunganizi cyangwa se ikindi watanga kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze gutera imbere twamamaze ubwami bwa Kristo Tuguhaye ikaze kuri Urumuri TV nge nitwa abari kumwe Azarias